Ikangusu zenguha ikaze kuri vyama media na makuru atandukanye bagenda kugezaho avugwa hirya no hino ku isi. Eka mbwire ngo uherereye hose waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda, wabaye uri Burundi cyangwa se uri muri Congo ndetse n'andi hirya atandukanye, ndagusuje cyane. Gutera yambwira ngo ukurikiranye vyama media nk'ibisanzwe nyine n'abakuru abagenda avugwa hirya no hino ku isi. Makuru yanditswe mu nyamakuru bitandukanye mutabashije kuyisomera. Uyu munsi rero turagaruka ku rubanza rwa Kabuga Fresiani, uyu munyemari ufite kwa gutera genocide inkunga yakorewe abatutsi, kabisa afatwa nk'umuterankunga mukuru wa genocide yakorewe abatutsi mwaka 1994. Utsema mama byagenze gute mugabo cyekwaho kwibagirwa mu buryo bukomeye, mugabo nyine ufite indwara yo kwibagirwa mu buryo budasanzwe, anakaba gafite n'ikibazo cy'impyiko. Urubanza rwe rero rwaje gusubikwa, nabwira ko nyine afungiwe irahimu Buhorandi butuvugana umunsi wa none. Bimeze gute n'amakuru ya Vema Media? Ni utarakora subscribe ikora uyu mwanya, hanyuma nanjye nkenza nguha amakuru ari apteza amakuru utasanga ahandi. Uwe udukurikirana umunsi ku munsi ariko utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza rero yikandeho, biroroshye ni kureba hasi handitse ijambo subscribe, warangiza ukakanda ugakanda no kunzogera, ubwo uraba ufunguye ubutumwa bwa buri munsi uko nzajya nshyiraho ikiganiro uzajya uhita ukibona mu buryo bukoroheye cyane. Abacamanza b'urwego mpuzamahanga rwashyiriweho gukorana imirimo y'insigarira y'inkiko manabyaha IRMCT bafashe icyemezo cyo kuba nyine bahagaritse urubanza rwa Felician Kabuga ukurikiranyweho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi, kugira ngo nyine habanze hasuzumwe uko ubuzima bwe buhagaze uyu munsi wa none. Icyemezo nyine gifashwe nyuma yuko kwa munani werurwe umunyamategeko wa Kabuga Felician witwa Emmanuel LTT yasabye ko arekurwa kubera ko nyine ubuzima bwe butifashe neza, ubu nyine busabe bwe bwashingirwagaho kuri raporo y'inzobere yagaragaje ko ubuzima bwa Kabuga umeze nabi cyane, buri umeza bira kandi buri marembera, uyu nyine butatuma ashobora kwitabira urubanza rwe nk'uko bikwiye. Iraporo nyine ivuga ko Kabuga afite uburwayi bwa dementia butera umuntu kwibagirwa mu buryo bworoshye cyane, nyuma yo kwihererana no gusuzuma neza ubusabe bwabunganira Kabuga Felician. Abacamanza ba IRMCT batangaje ko bafashe icyemezo cyo kuba bahagaritse nyine iburanisha ry'urubanza rwa Kabuga Felician, kugira ngo nyine habanze hasuzumwe uko ubuzima bwe bwifashe neza, bamara kubona raporo nzi za bakabona bagasubukura urubanza rwa Kabuga Felician. Mu iburanisha nyine riheruka umunyamategeko wa Kabuga nakwiye kwitwa Emmanuel LTT yavuze ko raporo y'ubuzima bwa Kabuga ishimangira ko ibyo ubwunganizi bumaze amezi burwirwa ko ari ukuri mu buryo bugowe bweruye. Kuva nyine muri Gicurasi 2022 bugaragaza ko uyu mugabo adashobora kuburana neza, yasabye ko kubera izo mpamvu Kabuga yahita arekurwa ko bidakozwe byaba bigamije bibangamiye uburenganzira bwe kabisa. Gusa nyine abacamanza nacyo bigeze batangaza kuri ubu busabe kwabunganira Kabuga Felician harimo nyine n'uyu Emmanuel LTT. Kabuga imyaka 90 afatwa nk'umuterankunga wa genocide yakorewe abatutsi ukomeye cyane, aregwa ibyaha bya genocide kwamagarira abantu uburyo butaziguye kandi mu ruhame gukora genocide ugumvikana bugamije gukora genocide itoteza rishingiye ku mpamvu za politiki itsimbabwoko n'ubuhotozi nk'ibyaha byibasiye inyoko muntu byakorewe mu Rwanda mwaka 1994. Yafatiwe mu Faransa nyine ku itariki ya 16 Gicurasi mwaka 2020, ubu afungiwe ilahi mu Buhorandi
Raporo yakozwe muri Kanama muri 2022 igaragaza ko nyine uyu mugabo afite indwara zinyuranye z'umutima n'ibihaha na osteoporosis ituma nyine amagufwa yoroha cyane uburyo nyine yangirika vuba cyane. Byagaragaje kandi ko afite ikibazo cyo kwibagirwa ikintu mu kanya gato cyane, umubwira ikintu mu munota umwe akaba yakibagiwe, nashobora gushyira ibintu ku murongo mu mvugo ze akagenda abivangavanga rwose. Afite kandi uburwayi bw'impyiko no guta ubwenge by'akanya gato kubera ko nyine amaraso atagera neza mu gice kimwe cy'ubwongo bizwi nka atlant ischemic attack. Hejuru y'ibyo byose nyine, hejuru y'ubwo burwayi bwose nakubwiye kugeza ubu ngubu nyine, uyu munsi bivuga ko Kabuga yaje kugira n'ubundi bw'umusonga kabisa ahari hose abatitimira mu buryo umwe cyangwa se ubundi. Mu iburanisha riheruka nyine humvishwe abatangabuhamya batangaje ko cyangwa se batandukanye harimo n'umugore uvuga ko yahoze ari umuturanyi wa Kabuga ahitwa ku Kimironko nyine mu mujyi wa Kigali. Ubuhamya bw'uyu mugore nyine aba bantu bose ariko batangaza yuko nyine bari baturanye na Kabuga Felician ku Kimironko, abose nyine bamushinza kuba yari umuterankunga wa genocide yakorewe abatutsi mwaka 1994. Ibya byose nibyo ashinzwe mu mwaka w'imyaka 90, mugabo ugeze mu zabukuru rwose, ubuzima bwe buri mu marembera. Ikambwire ngo ukurikiranye amakuru ya Vyama Media, amakuru abagenda avugwa hirya no hino ku isi, amakuru abagenda acaracara hirya no hino ku isi. Akazi kanjye ni kamwe na kandi na kugezaho ibintu tugeze mu matwi yawe habe n'umunsi n'umwe. Usabwa ni kimwe nawe ni gukora subscribe hanyuma ukanyereka yuko turi kumwe umunsi ku wundi. Nugende udakoze subscribe aho uherereye hose kola subscribe, nanjye ndajya nsanguha apfutse amakuru atandukanye utasanga ahandi ngo ukorere ibyanjye.